komeza ugubwe neza aho dukurikiye muri aka kanya kuri Sky Positive, kandi tukwibutsa no gukanda kuri subscribe niba utarabikora, kandi uko no gushyira comment ku bigano tuba twabahaye ndetse na like, kandi unagifata ugisharing ugisangize bagenzi bawe abandi ku mbuga nkoranyambaga ubukoresha. Kuri uyu munsi rero ikiganiro twabateguriye ni ikiganiro cya politiki kigira kiti impamvu ikomeye General Muhoozi murabizi ko ari umuhungu wa Perezida Museveni wa Uganda, akunze kugaragaza kahoza ku mutima Perezida Paul Kagame ndetse na nyakwigendera Fred Rwigema. Mu by'ukuri rero mbere yuko twinjira mu kiganiro nyirizina tubanze tumenya ngo General Muhoozi ni muntu ki. Ubundi General Muhoozi ni umugabo w'imyaka 50 akaba umubyeyi w'abana batatu. Yabonye izuba ku itariki ya 24 Mata 1974 avukiye muri Tanzania mu mujyi wa Dar es Salaam. Icyo gihe se ariwe Museveni nyine niho yabaga mu buhunzi. Uyu musirikare ukomeye mu gihugu cya Uganda kiyobowe na se mu gihe cy'imyaka 38 ni kenshi yakunze kugaragaza uburyo n'ubwo bwose ari mutoya nyakwigendera Fred Rwigema ndetse na Perezida Kagame ari abantu be by'umwihariko, ndetse yagiye afatiraho urugero rwiza inshuti ndetse n'ubuvandimwe. Kugeza ubu General Muhoozi ni umugaba mukuru w'ingabo za Uganda UPDF, umwanya yashyizweho mu kwezi kwa gatatu uyu mwaka wa 2024. Akaba yari asanzwe ari umujyanama mukuru wa Museveni mu bikorwa byihariye. Uyu musirikare w'imyaka 50 ni inararibonye mu bya gisirikare na politiki. Ni kenshi akunze kugaragaza uburyo Perezida Kagame na nyakwigendera Fred Rwigema ari abantu be iteka afata nk'ingirakamaro ku buzima bwe. Urugero ni ku itariki ya 17 Kanama 2022 yanditse avuga ko yibona nka murumuna wa Fred Rwigema, ndetse agakomeza avuga ko Rwigema ari intwari ndetse ko yabigishije kuba abagabo. Mu rugamba rwo kubohora Uganda na nyuma yo kurutsinda, General Major Fred Rwigema n'umwe mu basirikare bakunze kuba hafi ya Perezida Yoweri Kaguta Museveni, cyane ko yanigeze kumubera umurinzi. Ibi byatumye Muhoozi akura ari hafi y'abasirikare bakuru muri Uganda, ndetse aza no kuba inshuti ya Rwigema by'umwihariko. Muri Mata 2022 ubwo Muhoozi yizizaga isabukuru y'imyaka 48, Perezida Museveni yavuze ko uyu muhungu we yakuze akunda kuba hafi y'abasirikare bari bakomeye muri icyo gihugu cya Uganda mbere yo kuza mu Rwanda, aribo Perezida Paul Kagame ndetse na Fred Rwigema ubwo yabakiye muri icyo gisirikare nyine cya Uganda. Perezida Museveni yakomeje avuga ko n'ubwo bwose Muhoozi yari akiri umwana, ko umuntu yabonaga bafitanye ubucuti bwihariye. Ubutwari bwa Rwigema kandi bwagarutsweho na Jeannette Museveni, n'umufasha wa Perezida Museveni, mu gitabo cye yise Story of My Life, aho yavuze ko Rwigema ari mu basirikare babatabaye ubwo umuryango we wagotwaga ahitwa Kireka muri Uganda. Amateka agaragaza ko Museveni, umugore we Jeannette ndetse na Muhoozi bafatiwe kuri bariyeri muri ako gace ku itariki ya 11 Ukwakira 1988. Icyo gihe Museveni wari inyeshyamba, umugore we ndetse n'umuhungu wabo Muhoozi bategetswe n'abasirikare ba leta kwicara hasi. Amakuru avuga ko murumuna wa Museveni uzwi ku izina rya Salim Saleh nawe yari muri abo basirikare nyine bagabye igitero cyabakuye mu menyo ya rubamba. Fred Gisa Rwigema yavutse ku itariki ya 1 Mata 1957 avukira hahoze ari muri Prefegitura Gitarama, ubu ni mu majyepfo y'u Rwanda, ubu ni mu karere ka Kamonyi mu murenge wa Nyamiyaga. Mu 1960 we n'ababyeyi be nibwo bahungiye mu gihugu cya Uganda. Nyuma yaje kwitaba Imana ku butaka bw'u Rwanda mu ntangiriro y'urugamba rwo kubohora igihugu. Tugarutse nyuma gato, Muhoozi ni inshuti ya Perezida Kagame, dore ko yanamugabiye inka. Ibintu Muhoozi avuga ko byaje kumunezeza cyane ndetse bikaza binashimangira ubuvandimwe bafitanye. Ubwo hizizwaga isabukuru ya General Muhoozi ku mugoroba wo kuwa mbere tariki ya 24 Mata 2023, Perezida Kagame yamushimiye uruhare yagize mu kuba ikiraro cyo kugarura umubano mwiza hagati y'u Rwanda na Uganda. Aha Kagame yagize ati, hari amahoro hagati y'ibihugu byacu byombi. Birumvikana ko mushobora kugira amahoro ariko ntimube muri inshuti, ariko ubu ndatekereza ko dufite byombi, turi inshuti kandi dufite amahoro.
General Muhoza yavuze ko umubano we na Perezida Kagame warenze kuba umwe yari perezida undi ari umusirikare avuga ko bombi bahindutse inshuti. Aha Muhoza yagize ati igishimangira ubwo bucuti ni inka yangabiye kandi ibyo mbifata nk'ikintu gikomeye cyane. Yakubahwa ndashaka kukumenyesha ko inka zimeze neza zarorotse wangabiye inka 10 none ubu zimaze kuba inka 17 rero kubera ibyo twahise tuba inshuti. Abinyujije ku rukuta rwe rwa Twitter General Muhoozi yagaragaje ko ibitekerezo bya Perezida Kagame buri gihe biba byuje ubwenge ndetse yanakunze kugaragaza ko Perezida Kagame ari nka se wabo ahamya ko ari umugabo afatiraho icyitegererezo. General Muhoozi ahabwa amahirwe yo gusimbura se ku butegetsi bwa Uganda yakunze kugaragara ashishikajwe n'ibikorwa by'umutekano ndetse n'ibya politiki byo mu karere k'ibiyaga bigari. Biravugwa ko General Muhoozi Kainerugaba ashobora kwiyamamariza kuyobora u Rwanda mu matora ateganyijwe mu mwaka wa 2026. Ubu Perezida Museveni ari kuyobora manda ya gatandatu yarahiriye mu mwaka w'2021. Ni manda y'imyaka 5 izarangira Perezida Museveni yujuje imyaka 40 ku butegetsi. Intebe Museveni ashobora gusimburwaho n'umuhungu we yayicayeho avuye mu ishyamba mu mwaka w'1986 ubwo yatsindaga ingabo za Obote wategekaga icyo gihugu cya Uganda. Nubwo bamwe bakunze kuvuga ko General Muhoozi ashobora kuzasimbura se ku butegetsi ni kenshi abakomeye muri Uganda barimo n'abasirikare barwanye urugamba rwo kubohora Uganda bafatanyije na se Museveni bagiye bagaragaza ko ibingibi ari umushinga Museveni yateguye imbere hose ariko noneho uwitwa General David Sejusa ari nawe waje guhunga igihugu cya Uganda bitewe no gukomoza kuri iyo ngingo ivuga ko Museveni arimo kwigizayo abakomeye kugira ngo azabone uko yimika uwo muhungu we ku butegetsi byamuviriyemo kwangwa na Museveni de kuba inshuti magara aza guhunga ajya kuba mu bihugu by'amahanga. Uyu mugabo David ufite ipeti rya generali yagiye ashimangira ko uyu muhungu wa Museveni ariwe Muhoozi isamutonesha cyane ndetse agashaka kumusumbisha abasirikare twakwita b'urugamba bandi nabo ubwabo bumva ko nyine baba ari ku rwego rwa perezida Museveni de kuba bafatanyije muri urwo rugamba rwo kubohora Uganda. Yavuze ko mu myaka 25 Muhoozi ubwe yari amaze mu gisirikare cya Uganda yari amaze kugera ipeti rya Lieutenant General. Abazi neza iby'umushinga wiswe Muhoozi project bavuga ko kugira ngo Museveni ageze uyu muhungu we ku butegetsi azabanza kwigizayo abasirikare bakuru barwanya urugamba rwo kubohora Uganda ubundi akabasimbuza abakiri bato bari ku kigero nk'icya Muhoozi kugira ngo bazabashe kumwumva vuba ndetse ntibagire nako kanya ko kumuvugiramo nk'abantu mbese twakwita nk'abasiniya. Bakunzi ba Sky Positive tukomeje kubashimira kandi tubizeza kubagezaho ibiganiro bitandukanye ntago tuzibanda kuri politiki ariko ahubwo tuzatubagezaho ibiganiro bitandukanye yaba mu iyobokamana imyidagaduro ubuzima busanzwe ndetse n'utundi. Mukomeze mubane natwe n'ubutarakana kuri subscribe bikore kugira ngo ibiganiro by'ubutaha bitazagucinga. Murakoze.